Kuko uyu mwana yabaye ikimenye bose mu Rwanda. Videwo ze ziri guhererekanywa ku mbuga nkoranyambaga, by'umwihariko status za WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga nyinshi zigiye zitandukanye. Uyu mwana bari kumushakira hasi hejuru kuri nimero ye ngo bakunde bavugane n'ababyeyi be cyangwa se bavugane n'uyu mwana, bamwicaze kuri kamera bagirane ikiganiro nawe. Ko byatangiye. No. You be mumu. Katonda wange. Hey! Jesus! Jesus! Hey! Umwana ukomeje kwamamara mu buryo budasanzwe kandi vuba, aho usanga ku mbuga nkoranyambaga hacicikana amafoto ye ndetse na videwo ze benshi bakomeje kubika muri telefone zabo. Uyu mwana birashoboka ko nawe atari ubwa mbere umubonye niba ukoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye nka Tubazamure! Karya umuriro ngaho nikijya, maze ubundi akunda gukubita ni hahandi uko kireba, nka uko kireba, dore ko kigenda ubuzutu wagira ngo ni ihinyiko n'imikingo. I don't want peace. I want problems always. You think say they wise? Hey! Mumu man. Don't run! Don't run! Murife! Murife, don't run! Yego Kado, ni biki kumpamagaye? Oya, baretse gato, mbere yo kumbwira ngo umunyu n'amavuta washize, imyenda y'umwana ejo yanayemo wayi hari imbwa zirara wahakorotse, biriya byatsi biri inyuma y'igikoni wabiranduye, wogeje ibyombo, wakorotse, wafuze, wahanaguye amadirishya se? None se aho mu Buhinde ni iki cyerekana ko umuntu ari umukobwa? Urimo satanisha. Kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Reka mbwire satani, reka mbwire. Mobali na nga kasongo mbona wewe songa libala oboyeye. God have mercy upon us. Kasongo mbona wewe. Murakoze kumpa ijambo. Ndagira ngo bamenyeshe ko nta kintu nshaka kubamenyesha. Asante.